Bushali yashyize hanze indirimbo ya kabiri kuri album Bihe Birindwi yise Umwari yakoranye na Ariel Ways cyangwa se Ayo Ways wo muri Symphony Band. Ushobora kwibaza uwakoze amashusho y'iyi ndirimbo, amagambo baririmbyemo, uko bitwaye mu mashusho ndetse n'ibindi. Byose urabyumva kuri OG TV Show YouTube channel Mbahaye Ikaze muri kumwe na Blaze. Hagenimana Jean Paul uzwi ku izina rya Bushali The Trigger muri hip hop ndetse na Kenya Trap, akaba ari umwe mu bahanzi bagize Kenya Trap Gang ahuriyemo na Slam Drip, Ice Nova, Nay West Pogatsa ndetse n'abandi benshi batandukanye bose bakorera mu nzu itunganya umuziki wa Green Fair Music Record Label. Yashyize hanze indirimbo nziza yabo mu mirimbere n'amashusho ayita Umwari ayikorana na Ariel Ways. Ariel Ways nawe ni umwe mu bantu batumye Kenya Trap imenyekana cyane, kuko uvuze kuzamuka kwa Kenya Trap ukirengagiza uruhare rwa Symphony Band, waba wigiza nkana kuko ni bamwe mu bakoze akazi katoroshye kuva hagana muri Gicurasi 2019 kugera n'aka kanya baracyakoranira hafi n'abahanzi bakora injyana ya Kenya Trap mu bikorwa byabo bya buri munsi. Umwari ni indirimbo ikozwe muri Trap Style ariko ikaba yifitemo umwihariko wa gakondo nyarwanda, ubundi mu busanzwe akaba ari imwe mu ndirimbo za nyazo zihuye n'igisobanuro cya Kenya Trap, kuko bivugwa ko ari injyana ya Trap ariko imwe umwihariko wa gakondo. Dore amwe mu magambo Bushali agarukaho muri iyi ndirimbo. Bushali aragira ati uteye neza biragaragara, utabibona burya namwita ikiwara, abasaza b'ibihara bendaga gusara ariko ku mwari uteye nkawe burya nanashyiraho imari. Hari amagambo agarukaho ataka umukobwa amugaragaza nk'umuntu waremwe mu buryo budasanzwe, aho aba agira ati wasanga imari ijya kukurema yaricaye igashyira akaguru ku kandi irema, ati ndakuremye hari uzakumenya ariko nakumenye nta mahera mfise. Iyi collaboration iri ku rwego rwo hejuru kuko irimo abanyamuziki bagaragaza icyizere cy'uko bazaba international artist, bakagaragaza idarapo ry'u Rwanda rikamenyekana no hanze mu bindi bihugu. Utarareba indirimbo jya kuri YouTube channel yitwa Bushali, ubundi uyihere ijisho impano nyarwanda zidasanzwe Ariel Ways kuva Symphony Band ndetse na Bushali The Trigger cyangwa se Bushido kuva muri Green Fair Music Record Label, ukomeje kwerekana ubuhanga budasanzwe mu njyana ya Kenya Trap. Kora subscribe kuri OG TV Show YouTube channel ubashe kubona amakuru y'ibyamamare byo mu Rwanda no hanze yarwo, yaba muri muzika, fashion, documentaries zigezweho n'andi makuru yose agezweho. Ndabashimiye mwese twabanye muri iki kiganiro. Bye bye, na ubutaha iyi ni OG TV Show mwari kumwe na Blaze.